rimwe na rimwe abagore ntibajya bizera abagabo. Umunsi umwe Adamu yamaze iminsi mu gasozi arimo atembera yita amazina inyamaswa n'ibindi byose Imana yamutegetse gukora, nuko Eva aramusarana ati warawibereye mu bandi bagore, mama se nanjye ndi umugore. Adamu ati ariko urandenganya, nta bandi bagore baba kuri iyi si, niyo mugore wenyine uba kuri iyi si gusa. Intonganya zanga gushira kugeza ubwo Adamu asinziri aza kwicuza nuko yumvise ibintu bimujomba mu mbavu. Nuko abaze Eva atari kose ubwo uri mu biki. Eva aramusubiza ati nagukandaga imbavu kugira ngo ndebe niba nta bandi bagore bagusohotsemo.